Blaze Rwanda. Rwanda. Ngwiki? Ndi kukubwira, turavugana n'umwagenti wa MTN witwa Siborore Mayirike. Nari ngize ikibazo kuri nomero yanyu. Amafaranga nari mbayoberejeho, none mbahamagaye muri MTN bayabloke, barambwira ngo nimbanze mbahamagare mbibamenyeshe, mutaza kuba mwaba mufite mwanya bakayablokana nabi. Nimba mbahamagaye. Amafaranga angahe? Nayisizeho 45. Eh, kari menshi we! Aho ntunyijije? Blaze Rwanda. Aho ntugiye kunyiza? Wowe niba ndayo wari ufite, wongera nabwo kuri MTN bakayampagarikira, nta kibazo. Eh, reka nze nyakoherereza se. Ni ukubwira ati nimba ndayo yari, wongera nabwira kuri MTN bakayamborokera, bakazayansubiza uko nari nyayohereje batangaza. Ariko se kuri umusore mwiza, kuki ugiye kuba imbwa wana? Wagiye urya ibyawe we. Kuba imbwa? Ubaye imbwa, ugiye urya utwawe, utwo wakoreye, ntukabe umwese. Mama, do baza bavuga ngo Mabere ya nyoko zibaho, mabya ya umugabo aba imbwa, ariko imbwa ntizi mabya ya umugabo. So zibaho, ujye urya ibyo wakoreye. Urakazira urwo rutuba rwawe rumeze nk'intama. Gashinuka kandi imboro ya Karya agashino ka nyoko, gashikura umushumi ku mushino wa nyoko, wambare nk'ikaruvati ugiye gukingura. Wicaye kanye ku meza ya sobukwe. Uragatura nyoko ku muderi w'amata. Uragacurikuriga urwobo. Uragatemanwa n'umuvu w'amabyerekezwa na korali y'insazi. Blaze Rwanda.